Iyi ni ibaruwa yandikiye Ferwafa, ubuyobozi bwayo, ubuyobozi bwa BK Pro League, ubuyobozi bwa Mukura Victory Sport. Iyi baruwa kandi yandikiwe Bwana Mbonyamahoro Serie, komisiyo ishinzwe abasifuzi, ikaba yandikiwe kandi perezida wa ALAF, ikaba yandikiwe kandi nanone abakunzi b'umupira w'amaguru bose mu Rwanda, ikaba yandikiwe n'abasifuzi, abanyarwanda bose muri rusange. Iragira iti gusaba imbabazi. Iyo ngiyo ikaba ariyo mpamvu y'iyi baruwa. Atangira agira ati njyewe Nsengiyumva Jean Paul, umusifuzi w'umupira w'amaguru mu Rwanda, nanditse iyi baruwa asaba imbabazi ku myitwarire idahwitse nagaragaje mu mukino wa 29 wahuje Mukura Victory Sport na Rutsiro. Uyu mukino wabaye ku itariki 3 Gicurasi 2026, aho nakoze igikorwa kigayitse muri uwo mukino. Mbanje gusaba imbabazi byimazeyo umukinnyi Mbonyamahoro Serie ukinira ikipe ya Mukura Victory Sport, kuko bitari bikwiriye ko umusifuzi agira imyitwarire nk'iriya. Ndasaba imbabazi Mukura Victory Sport, Ferwafa, BK Pro League ndetse n'ubuyobozi bushinzwe abasifuzi, kuko imyitwarire nagaragaje yagaragaje isura mbi. Icyabaye ni ikosa rikomeye ryabayeho mu buryo butateguwe, kandi ndemera ko nakoze amakosa, nakosheje, nkaba nicuza ku byo nakoze, kandi mbizeza ko bitazongera ukundi, kandi niteguye gufata ingamba zo kwisikosora. Mboneyeho no kongera gusaba imbabazi ku ngaruka mbi zatewe n'iki gikorwa, kandi ndabizeza ko bitazongera ukundi. Niyemeje gukurikiza amategeko y'umukino, kubaha abakinnyi no kurangwa n'imyitwarire myiza irenga abasifuzi. Murakoze. Nsengiyumva Jean Paul, umusifuzi w'umupira w'amaguru, yanasinyeho. RT250F4 nuje kure. Uyu musifuzi yakoze ibitari bisanzwe mu kibuga. Umusifuzi wakubise umukinnyi wa Mukura yamaze guca bugufi asaba imbabazi nk'uko mubyumvise, ariko amagambo yavuze yasize benshi bibaza byinshi cyane. Ese imbabazi zirahagije? Menya ibyabaye byose n'ibyo yasezeranyijwe nyuma yo guhagarikwa umwaka umwe wose. Icyo ngusabye, kanda subscribe niba utarayikora, ukanda like, ubundi nze nkwinjize muri iki kibazo cy'uyu musifuzi udasanzwe mu mupira w'amaguru mu Rwanda. Ubundi mu mupira w'amaguru w'u Rwanda ibintu nk'ibi ntibikunze kubaho. Umusifuzi wo ku ruhande Nsengiyumva Jean Paul uherutse guhagarikwa umwaka umwe wose adasifura, ubwo ni nyuma yo gukubita umugeri umukinnyi wa Mukura Victory Sport, yamaze gusohora ibaruwa isaba imbabazi. Iyi baruwa yakomeje kuvugisha abantu benshi nyuma y'igikorwa cyabaye mu mukino wayihuje na Mukura Victory Sport ubwo bakinaga na Rutsiro, hari ku itariki 3 Gicurasi umwaka wa 2026, aho uyu musifuzi yakoze ibintu byatunguye abakunzi b'umupira w'amaguru. Ibaruwa rero yandikiwe Ferwafa, ikaba yandikiwe BK Pro League, Mukura Victory Sport, komisiyo y'abasifuzi, umukinnyi Mbonyamahoro Serie ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Nsengiyumva Jean Paul yemeye ko yakoze amakosa akomeye kandi asaba imbabazi byimazeyo. Yagize ati njyewe Nsengiyumva Jean Paul nsabye imbabazi ku myitwarire idahwitse nagaragaje. Icyo nakoze nticyari gikwiriye umusifuzi. Yabanje kandi gusaba imbabazi Mbonyamahoro Serie, izamu wa Mukura Victory Sport wakubiswe umugeri ubwo yaragiye kuburana penalty yari itanzwe. Uyu musifuzi yavuze ko icyo gikorwa kitari cyateguwe, ariko ko yemera ko ari ikosa rikomeye byamukozeho cyane. Anavuga ko yicujije cyane ndetse atazongera. Ntabwo yagarukiye aho gusa, yasabye imbabazi kandi Mukura Victory Sport, Ferwafa, BK Pro League ndetse n'abashinzwe abasifuzi. Avuga ko imyitwarire yatanze isura mbi ku mupira w'amaguru nyarwanda. Mu magambo yuzuyemo kwicuza, Nsengiyumva Jean Paul yavuze ko yiyemeje guhindura no gukurikiza amategeko y'umukino, kubaha abakinnyi no kurangwa n'indangagaciro z'abasifuzi nyabo. Ibi byose rero bibaye nyuma y'uko yari amaze guhanishwa kumara umwaka umwe wose adasifura. Icyemezo cyafashwe kubera iki gikorwa cyafashwe nk'ibibangamiye amahame y'umusifuzi. Ikibazo benshi bakomeje kwibaza ni iki: ese imbabazi ze zirahagije? Ese nyuma y'iki gihano azagaruka mu kibuga abafana bongere bamwizere koko? Iyi nkuru ikomeje guteza impaka ndende mu bakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda. Bamwe bavuga ko yakoze amakosa akomeye atagombaga gukorwa n'umusifuzi, abandi nabo bakavuga ko
umuntu wese ashobora kwibeshya ariko akwiriye guhabwa amahirwe yandi ya kabiri yo kwisubiraho. Wowe urabyumva ute? Duhurire muri comment.